Rera nsabe Jeff weekend bora gutumika tugarukana mahoro Samson nako ari inkuru twishimira kubereka buri munsi abari inkuru ibabaje abatari inkuru nziza ariko mu mugomba kubonye ko ibi bintu bihari niba byo mubasha kwirinda ubwo inzego z'umutekano zari ziri angira ngo muri aka karere ahabere iki kibazo baravuze bati mutanga makuru kuko abafashwe hari abafashwe bikekwaho barimo barakurikiranwa ariko nabo bavuga bati namwe mutanga makuru nimba hari umuntu mwabamuze ko yagize uruhare muri iki bati niko usabye kwamamaza reka twamamaze tugaruke nyuma yaho kugira ngo utaza kwica igihe ariko ikibazo gihari naba bana mu muhanda ubwabo ni ikibazo dutumike tugaruke mu kanya Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye nikubwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda masoro rwa matera dodoma rubakora matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko matera dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri afrika y'urasazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL magodoro dodoma Cher parents, dear parents, nyuma yo kumenya ko umurage nyawo ku mwana wawe ari uburezi. Destiny International School yiyemeje kugushyira ishuri ryujuje ibisabwa byose haba mu Rwanda ndetse no ku rwego mpuzamahanga. Aho muri Destiny International School batanga uburezi mu ishuri ry'incuke, pre-nursery na nursery. Aha hose mu rurimi rw'Igifaransa ndetse no mu ishuri ribanza primary school bagatanga amasomo mu rurimi rw'Igifaransa n'Icyongereza. Muri Destiny International School bigisha muri systeme mpuzamahanga y'uburezi y'Abongereza izwi nka Cambridge na systeme y'uburezi y'Ubufaransa. N'ubirigi aho umwana uharangije ashobora no gukomereza amashuri ye mu mahanga nta bindi byangombwa asabwe muri iri shuri uretse gutanga uburezi bufite ireme kuko rifite abarimu mpuzamahanga bafite uburambe muri aka kazi banigisha umwana wawe mudasobwa yisanzuye kuko bafite computer room yagutse n'ibikoresho bihagije aha kandi bagira icyumba abana bato bashobora gufatiramo ikiruhuko bitabaye ngombwa ko bataha iwabo mu rugo kuko banagaburirwa kabiri ku munsi bafite na sale nini abana bashobora kwidagaduriramo mu gihe bategereje gusubira mu masomo yabo Destiny International School iherereye ku muhanda uri munsi ya rujeza kuri sopetrade ujya mu Kiyovu na Rwandex uva peyaje ni Rwanda neza rwa station ya engine kubindi bisobanuro wanabahamagara kuri 078 39 32 45 45. Nibikiri inzozi gutunga ibikoresho byiza kandi bigezweho birimo television, frigo, radio, cookers ndetse n'ibindi byinshi kuko Sayuna Rwanda muri iki gihe kimisi mikuru noheri n'ubunani ibiciro babihananuye mu gihe wabifuza kugura bisanzwe cyangwa kurangura nabyo birakorwa nucikanwe n'aya mayirwe rero Sayuna Rwanda your dreams made real Nibyo koko inzobere zabivuze neza guhura mu gasabana muhuje ibiganiro nta kiza nkabyo Gitamo neza rero musabane mwisomera inzoga zikorwa n'uruganda Advent Group Limited Turiko twakuzaniye likeri ziri mu moko atandukanye harimo nka Grand Desire izwi mu musaza wicaye Swagger Whiskey ndetse na Mambo Gin Hitamo neza rero winywere likeri zacu jujuje ubuziranenge kuko twahawe ikirango cya S-Mark Abifuza kuduhagararira ndetse n'abifuza kurangura wakwifashisha nimero ziri kuri ekran yawe Mwiriwe papa Mwishije kuri televiziyo bavuga kuzigama kw'amashuri byitwa umurage w'amashuri Ese papa nanjye baranzigamiye Ihumurire rwose ibyo narabisoje Sinumvise ufite inzozi zo kuzaba umuganga Yego papa ndashaka kuzaba umuganga Eh koko none se papa manzi kuba ndi mushiki wawe ukamisha ayo makuru bimeze bite ibyo uvuganaga n'umuhungu wawe manzi ngo bweze gano n'ubwishingizi bw'amashuri butangwa na Prime Life Insurance wewe warubizira yego nari mbizi eh nanjye ndumva none umwabishyiramo no biroroshye cyane ubwishingizi bufatira kuri telefone yawe Fata telefone ukana kanyenyeri 77 urwego ugahitamo umubare 4 umurage w'amashuri ubundi ugakurikiza amabwiriza very simple numva byorokeza
Jaguitagwa tubitayeho yoherwa na pake za internet n'iminota yo guhamagara ku mafaranga make cyane hamwe na bando za MTN 4G wahabwa 60 ku mafaranga 5000 cyangwa 30 ku mafaranga 3000 cyangwa 15 ku mafaranga 2000 gusa kandi zibando zose zimara iminsi 30 ku mafaranga 5000 gusa kandi wahabwa iminota itagira ingano cyangwa iminota 3500 ku mafaranga 3000 cyangwa uhitemo iminota 1500 ku mafaranga 2000 gusa. Izi pake zose zizana na SMS 200 kandi wazikoresha uhamagara ku mirongo yose zikaba zimara igihe cy'iminsi 30. Hamagara, chattinga, streaminga, ukora akazi wibereye mu rugo, unidagadura ndetse n'ibindi byinshi ku mafaranga make cyane. Kanda akanyenyeri 345 akanyenyeri 0 urwego mu kugura pake za internet cyangwa akanyenyeri 140 akanyenyeri 0 urwego mu kugura pake zo guhamagara.